ndumubyeyi wabana 13 ariko muri abo 13 hagiyemo batandatu ubwo mfite abana barindwi nageze kuri umutayeri Mike aza kuhansanga ariko nawe aje kudodesha noneho Mike ngo yarambonye ngo ahita nkunda ariko ntabwo yahise abimbwira yaje kwibwira uwo mutayeri kuko nabonaga bari muri joke yambaye ubusa umubonye wese aramukenera kubera ko yamubonye ari umwiye uko mukeneye niko abadayimoni bazinga abakobwa bahaguruka ibanga ry'umukobwa riba ku mubiri we niba umukobwa yari ariboye turababona bameze neza ayo maribora akagenda yanitse hari umuntu ubona atamushyikira kuko umuntu yagukundaga hari ikintu akeneye kureba kuri wowe yego none se niba warakimweretse niba wambaye ugacira ahangaha aya mabere akagenda yareba azagira amatsiko hari kandi kadefu abagore tugira erega nanjye ndiwe nubwo byagenze gutyo hari akandi kadefu tugira yabazanye amafaranga makeya ukamubaza ngo aya mafaranga aho kugira ngo baringanire ngo bijye ubwenge bwo gutunga ingo bize ubwenge cyane bw'amafaranga kuko izi ngo cyane zirasengwa n'amafaranga mana nkuru mana yo kwirengerwa gitare cy'amahanga giti gitanga ubugingo murengezi wacu watumenye tutarabisora mu nda z'ababyeyi bacu usanze twigaragura mu iva turavuga ngo tubeho tubaho izina ryawe nirihabwe icyubahiro tugiye gutangira ikigendo mu ikiganiro ntabari twe habonekewe muri iki kiganiro dushobora kuvuga nk'abantu ari kumanukire kuvuga nk'Imana ngwino bane natwe abana bagenzi bagana mu ijuru nanjye turimo kujyana jambo nige ryambwiye ngo hahirwa bafite inzira ageze igisoni mu mitima yabo iyo bagese mu gikombe bakabahahindura ahantu h'amasoko ngwino rero isoko yawe idudubirize muri twebwe iki kiganiro kitubera icy'umugisha ibyatubera iby'umuvumo bikurweho ariko tubanje guca bugufi cyane ngo ubanze utweze udutunganye uturebe utwishimire ubona dutunganye izina ryawe rihabwe icyubahiro urakoze kubyumvise abana natwe ni mu izina rya Yesu amen mukecuru ni Domitira Saverina sorry mukecuru Saverina tubugiye kuganira cyangwa reka nkoresha izina rya Mose rya ryo bakumenyereyeho mu masengesho ni naryo bazi Mose turi kumwe tugiye kuganira ubundi ni muntu kino umubyeyi w'abana bangahe ni wenda reka bariho tuduhera kugira ngo abantu basobanukirwe ndumubyeyi w'abana 13 ariko muri abo 13 hagiyemo batandatu ubwo mfite abana barindwi yego Imana ishimwe rero kuko nta usangira n'udakoramo ababaye abaye yarabajyanye abandi turacyari kumwe ibarindiye imbere yacu Imana ishimwe amen baravuga ngo iyo Imana ishaka kuzakoresha umuntu ibintu bikomeye ibanza kumunyuza mu bikomeye ikamukomeza ngo azabone uko akomeza abandi Mose turi kumwe rero ninde yaturutse hehe ubuhamya bwe n'ubuhe Imana yamuhamagaye imuvanye hehe imuvanye mu biki umuntu uri kureba kino kiganiro yahita byibaza ni birebire kandi ni byinshi kubwo igihe gito yadufite ariko ndagucira muri make ariko nta nubwo ari gito cyane burya nta bitwirukansa cyane ari Imana yankuye ni kure kandi yari hakomeye nubatse urugo ndi umwana muto Imana irundindiramo ubwo mwana ufite nk'imyaka ingahe nari mfite imyaka 18 yego nubatse 65 umva nari muto nari ibyari byoroshye icyo gihe ariko Imana irindira aho hantu ubwo no kuba muri 36 umwana ufite imyaka 18 ubwo mufite imyaka ubwo ubu mufite imyaka ingahe 72 ariko ni ibiri n'utaha yego ubu ndimo gusoza 70 yego tani ni ibiri okay Imana ishimwe rero no kuba ubu ngewe cyane cyane mfite amashimwe yuko ngejeje muri iyi myaka hari abo twavukiye rimwe bagiye hari abavutse nyuma yanjye bagiye ariko ubu ndimo gushima Imana ko yankomeje kubera ko yandinze ifu nyinshi zitandukanye yandinze ifu nyinshi zitandukanye naciye mu bintu bikomeye cyane bikomeye
ubundeba ndu muntu wazutse mvuye muri kanseri njya kwa muganga bati amabere turayaca ndabwira nti bati nimwe yaca murashyireye bati turacibera nimwe irindi tuzaricubita yesuwe abana z'umuramwambi bice bati nyine nuko biri bugende ndabwira rero icyaruta mwandikira amabere yanyu nkazapfa wese cyangwa se niba bishoboka kubera ko mu ibere habaga harimo ikintu cy'ikirayi wakoraho gutya kikagenda wakoraho kikagenda noneho mu moko wakikamamo amashirika amashirika y'amaraso byagera hano ntabyibutse kikagenda kikaba ikibumba nagaruka kikikubita hasi mbese ubwo ndabibana umubyeyi aza kunsanga mu murima mpinga angira inama ndetse kubera ko nta n'uburyo bwo kwivuza nari mfite igihumbi na magana atanu ndagenda nicyo najyanye kwa muganga baransuzuma bampa randevu ngezeyo bati ni ukukubaga nyine bukayaca ndavuga nti oya ahubwo nimurebe ukuntu mu mbaga mukuremo bino bintu bigenda noneho ikintu gikomeye cyane imana yakoze icyo gihe sinari nakirirwe barabaga bino binyama by'imbere mu mabere babikuraho bacomekamo ibisonde isonde ndazibana igihe kigeze bazikuramo ari amabere asigara ari ibintu by'ibihu bitagira inyama igitangaza imana yakoze rero yarongeye ishyiramo amabere amen urabona si imyenda nashyizemo ni amabere imana yarongeye ishyiramo izindi nyama nayo ndayishimiye imana ishimwe cyane amen ndayishimiye ibyo byanteye kunezerwa imana nari mfite urugo rusa naho ruteye ukwarwo imana irundindiramo kuko nari naravuye iwacu nsize umubyara wanjye na mama wacu ari abantu bagiye bashaka ndavugana oya ntabwo nzashaka abagabo babiri uko bizagenda kose sinzashaka abagabo babiri yego nuko urugo ndubamo bikomeye ayo ni amabanga y'urugo ariko imana y'umwijiri urundindiramo ubwo ni rwo wabyaremwo abana cumi na batatu nabyaranye n'umugabo umwe papa w'abana aracyahari oya yaratabarutse oke umuntu wenda yari kuza kubyibaza umaze igihe kingana iki wenda uri umupfakazi bona ushobora kubitekereza njyewe umugabo yapfuye muri 2001 ni ukuvuga ngo umaze imyaka 21 ubwo uri umupfakazi ariho havuye izina rya seribateri mama none hari ibintu wakomojeho muri iyi minsi mu miryango nyarwanda tugenda tubona amakimbirane cyane cyane y'abashakanye buri mwanya bombori bamwe bacanye inyuma umugabo yafashe umugore asambana n'umugore yafashe umugabo asambana mbese ukabona ko ari ibintu bigenda bifata intera mu muryango nyarwanda bino bintu nkawe ukuze nkawe uzi uburyo umuntu yubaka urugo no kwihangana n'ibindi iyo ubibonye wenda ni iki wabwira abantu bari kureba kino kiganiro ikintu nababwira buriya satani inshuro nyinshi ntabwo ashaka ko abantu bubaka yego ariko abantu bamenye imana kuko njyewe kiriya gihe nagendaga mpugura abantu mu rwego rw'isanamitima y'ingo ubundi umuntu kamikamuntu kaba mu mutima yego ni ukumwegera ukamuganiriza ariko noneho niba umugore ashyize hejuru kenshi umugabo aca bugufi umugabo yageze uru umugore agaca bugufi kuko kugira ngo abantu babane bahanganye niho bajya gukora divorce kandi divorce zaramamaye mu gihugu cy'u rwanda cyane hari ikintu maze iminsi ntekerezaho cyane nkagitekerezaho ku mukuru w'igihugu umunsi yavugaga ati umugore akamuha ijambo abantu bakaringanira aho kugira ngo baringanire ngo bige ubwenge bwo gutunga ingo bize ubwenge cyane bw'amafaranga kuko izi ngo cyane zirasenywa n'amafaranga niyo mpamvu niba imana yaguhaye umugisha wo kubona amafaranga wakagombye guca bugufi niba uri umugabo ugaca bugufi ukayasangira n'umufasha imana yaguhaye kuko satani we ntiyicaye kuba tukiriho si nk'uwatugirira ahora ashakisha icyagusenya
wasanga umugore wawe bamuvuga ibintu runaka ntutegereze ngo ubirebe umugabo wawe bamuvuga ibintu runaka ntutegereze ngo ubirebe noneho yaba yagiye yatinze ukanatekereza ko yagiye mu bandi bagore kandi yagiye gushaka imibereho ashobora kubona ikirakiriya agakererwa ashobora kuba uri imodoka ashobora kuba yagiye mu rugendo runaka akanabura itike imukura handi akagenda n'amaguru icyo gihe ngo umugore gusanga nabyimbye ube mbese ariko biba byiza iyo ubanje ugashyira ubwenge ku gihe kandi ukamwakira neza kugira ngo umenye amakuru yagize kuko iyo umwakiriye nabi nabyo bazahuye nabyo ntabakibikubwiye yego ariko bigusaba gutuza ukakira umutware neza ukamubaza amagenzi yagenze ucishije bugufi hari kandi kadefu abagore tugira erega nanjye ndiwe nubwo byagenze gutyo hari akandi kadefu tugira yabazanye amafaranga makeya ukamubaza ngo aya mafaranga mu bana barindwi batandatu icyatana aramara iki ntiwibuke ko munsi y'uru rugo nta giti cy'amafaranga kiri ni ikibazo wenda urajya gukura umuteja w'igiceri bongere yayandi tukabura kwiyakira noneho ntitunyurwe na twa turi duke tuje ugasanga urugo rurashakuje noneho rero umugabo nawe akareba akavuga ati uyu mugore ntacyo amaze nubwo twaburaye akagenda akikorera umutwaro muzi ko benshi akazi ari umukarane yamara kuwikorera akabona 500 akabaguzemo cya kiduvu sinzi uko bakita mukira birirwa rundazi runini akaguramo n'igikombe cy'amata yarangiza kubigura akabara biriye yagaruka wenda agasanga wa mugore yasoromye igisusa nta munyu urimo kandi wa mutwara yari kwikorera nta wundi abonye kuko ni umugisha Imana yamuhaye yagera mu rugo bamukubita bya bisusa bitarimo n'umunyu akabisunikisha ikirenge ubundi ibi ni ibiki watetse kandi azi neza ko nta kintu yamusigiye aho naho havuka amakimbirane ubukene butera amakimbirane n'ubukire butera amakimbirane ahubwo turasabwa iki yego nicyo nangiye kubaza imiryango nyarwanda urasabwa abubatse abari kubaka ingo barasabwa iki mu iyi minsi kwizerana kwizerana bituma umuntu agira izindi mbaraga zidasanzwe kuko iyo utizeye niyo wari ku Mana uyivaho hari ukuntu urabona bano bantu bari muri VIP muri VIP ni ahantu haciye bugufi ntazajya kuwo kugira gusaba amafaranga inguzanyo kubera ko ari muri VIP na wa mugabo ukomeye iyo yamaze guhananuka akabona umugore ntacyo amaze akabona wa mugore ateka n'ibintu bitagira umunyu icyo gihagana ahantu hari umunyu ubwo rero byakabaye byiza arebye ko na bya byiza nawe byamubera hari igihe umugabo aganiza umugore akamubwira ati twatera imbere gute twatera imbere gute twatera imbere gute umugore ati ibi n'ibindi njyewe mfite igihumbi cyanjye ndakinywera biri munsi ubwo nawe ugende wirwariza wa mugabo wagiye gushaka rya terambere yagaruka agasanga umugore yasinze uwo mugore rero yakagombye gutuza igihumbi kirimo ibiro bibiri by'ibirayi ndetse n'akarobo k'isukari kaboneka ukagubwa neza burya nasanze gukizwa hari ikintu bimara gukizwa nigeze mbabwira ko hari igihe nikopeshaga icupa rya pirimusi nagera hano nkinjira mu nzu nta peteroli si ikibazo kwikopesha pirimusi ukinjira mu nzu nta peteroli kandi ya pirimusi nzayishyura byaba byiza rero uhereye nonaha umuntu yakagombye kureba icyateza imbere urugo rwe yego kuko iyo urugo rwateye imbere mu mutima w'umugore rwateye imbere mu mutima w'umugabo nta makimbirane abamo yego ni ukuri ni inama nziza yego mama hari n'abandi noneho cyane cyane wenda bategarugori dusigaye tubona biyambika ubusa ukabona abantu bambaye ubusa ku musozi bambaye utwambaro tudukojeje isoni umuntu yavuga ngo ni umuco ugenda ucika iyo mubibonye nk'amwe bakuru biriya birumvikana murumirwa ariko se uru rubyiruko aba bakobwa biyambika ubusa bo ni iki mwababwira wenda nk'amwe binararibonye abakobwa bambara ubusa ubundi umukobwa aba mwiza kubera ko afite ibanga afite ibanga yego ibanga ry'umukobwa riba ku mubiri we
niba umukobwa yararibuye turababona bameze neza ayo maribora akagenda yanitse hari umuntu ubona atamushyikira kubera ko abona mu rushintera akaba yamukubita nibuye cyane ni nayo mpamvu ubona muri iyi minsi ya none abakobwa bagumirwa nuko bambara ubusa impamvu yo kugumirwa no kubera kwambara ubusa kwabo kwambara ubusa kubera iki yambaye ubusa umubonye wese aramukenera kubera ko yamubonye ari umwiye uko mukeneye niko abadayimoni bazinga abakobwa bahagura niyo mpamvu ubona abakobwa benshi babaye abakobwa b'isoko nuko bambara ubusa simbabujije kwambara kuko n'iterambere ryabo ariko ntabwo ari byiza kuko umuntu yagukundaga hari ikintu akeneye kureba kuri wowe yego none se niba warakimweretse niba wambaye ugacira ahangaha aya mabere akagenda yareba azagira amatsiko kandi yarayabonye mu muhanda niba yambaye mabere agenda agaragara yego niho twari tugeze mu mwakomeza niba umusore uzagira amatsiko n'ubundi yasanze mu muhanda niba se ubundi niba aya matako agiye yambaye ubusa ninde uzagirira amatsiko yarayabonye mu muhanda nawe kuko niba uyarebye uri umugabo umwe nawe turimo kuvugana uwo mugabo n'uyareba urayakunda n'uriya uri hirya arayakunda na wa wundi bahuye ejo arayakunda ni uwuhe musore uzavuga ati nzaguha hariya yambaye ubusa niyo mpamvu yego abakobwa barimo icyo ngiye kuri ibyo muri izi ngo zizana amakimbirane umugore wagiye yambaye ubusa arebwa n'abagabo bose yego ntuzambwira ngo umuntu ugenda yambaye ubusa adafite kwirinda bizakunda yego ntabwo byakunda kuko umugabo wese umurebye amugirira amatsiko ndetse akamukunda ndetse akajya no kumubaza nubwo batakora ibyaha ariko aragerageza kujya kumubaza yego kubera ko yamubonye ariko iyo yambaye uravuga uti umugore naka afite umugore mwiza niko bimeze ateye neza yambaye neza ahetse neza araberewe bigatuma abantu bagenda basa neza ariko mbwira ko wajya kurambagiza umukobwa wambaye ubusa biragoye niba waramenye imana koko uzajya kurambagiza umukobwa wambaye ubusa biragoye rwose uzi ijambo ndimo mbafashisha mbaririmbira iriya ndirimbo ya 71 na karindwi mu gushimisha imana ngo umva munyabyaha we kuko yesu akuburira sigaho gukinisha ubugingo n'urupfu ngo umubiri ugushuka uzasaza ushireho ugiye utagaruka umubiri urimo gushuka abantu benshi yego umuntu akagira icyo akitera amabara kubera umubiri ariko uzasaza ushireho ugiye utagaruka niko bimeze umuntu aragukunda ariko iyo bagushyizeho itaka ntasubira inyuma kure ahandi yasize akurambye oya kubera ko ni umubiri niba rero turimo guca inshuro ya bugingo muri iyi minsi tukaba turimo tujya mu nzira z'igisiyoni tugabanye ubwibone kuko ubwibone burarimbura yego ubwibone burimbura abantu abasengaga iyi korona yaraje irabiranye yaje twateranye ariko wa gatanu mbwira abantu uhereye none ubu amajipo mugiye kuyakura mu mwambaro mupantaro abasore mugiye gushaka ibikarito mushyire mu mifuka abakobwa bakunda uhereye none ntituzongera gusenga mutarabyama koronije ubwo abari i Kigali bajya Inyamagabe gutsinda bakatsiye kwiyerekana bambaye ubusa bwa buntu ya mupantaro bayakubisemo bari barayatinye bavuga ngo turakiye bagakiza bakarambitse hasi ni ikibazo reka nkubwire nshuti yawe abantu basenga by'ukuri umuririmbyi yararirimbye ngo amasengesho yacu agera kure cyane ngo agatambuka n'inyenyeri atambuka inyenyeri kuko afite amaguru kubera ko wihamye ugakiranuka yego amasengesho yacu ajya gukomanga kubera ko afite amaboko ntabwo wakomanga umuyaga ni amaboko y'amasengesho ngo bashaka kureba imana siko umuririmbyi yari niko yaririmbye abashaka kureba imana yesi kubera ko afite amaso iyi sengesho ryawe rigeze ukiranuka rimaze kurebana n'imana imana irihereza intebe rikicara ntabwo rizamanuka ritazanye igisubizo yego
ntabwo uzasubizwa kuko wagiye wambaye ubusa ntabwo uzasubizwa kuko araje umugore kunyeke ntabwo uzasubizwa kuko araje umugabo kunyeke yego ntabwo uzasubizwa kuko wagiye guhara abakobwa benshi akavuga ati mama mfite amashengesho ubu tuzamara iminsi itatu akaza kareba umusore nkawe agahita bakajya ku mazi bakajya kurya ifi yoke kandi yazi yavuye mu rugabeshyo wabo kari mu masengesho ayaya ni ikibazo ijambo ryarambwiye ngo abakobwa batanu icumi abatanu bari abapfu abandi batanu ari abanyabwenge si uko batasinze babwiye ko bavuze ko bagiye gusenga bajya ku gisenge ibyo urabyumva yego nibyo bavuze ko bagiye gusenga bigira ku gisenge kurya ifi yoke ariko impande ivuze urusaku ruraba bagiye gutunganya amatara basanga nta mavuta yo kongeramo ariko umukobwa wasenze arabura amavuta agashinga ibi hariya mu nguni y'iwabo akajya imbere y'iriya ntebe umugore wasenze imana abona umugabo wari mwiza kuruta abandi bagabo ibyo urabyumva nibyo niko bimeze ariko umugore utarasenze asanga umugore umugabo wari ikintu kiri aho ngaho se ko abandi bagenda bakakora amafaranga bakayazana we wirwa wirukanka mu biki si ubundi uryamye mu ruhe rwe ntamenye neza ko yabuze akazi naha amakimbirane akaza yego ngira ngo ni inama n'impanuro bikomeye cyane cyane ku rubyiruko ndetse n'abantu bubatse ingo uyu mubyeyi arimo aratubwira ibintu byiza ari wenda tutarasoza ushaka kubaza mama ni inararibonye urumva gushaka muri 36 kugeza muri 2 ni imyaka myinshi turi kubona abakobwa b'abarokore bari bafite nzaya imana y'ubukwe nzaguha umugabo mwiza nzakubakira uyu munsi aribo bari bahenuye kugira ngo abantu bashire babone abagabo iyo mico iyo myitwarire ubwo bwibone buri mu bakobwa n'abasore abagabo bubatse bari kujya gushaka abana batoya abagore bubatse nabo kujya mu bana batoya n'inararibonye n'icyo uyivugaho nirihe jambo cyangwa ni izihe muguro utanga kuri bene abo bantu nk'abo ngabo bavuye mu mana bakaba batangiye kwiringira ubwiza bwabo n'umubiri bambaye n'amafaranga babitse kuri konti zabo ijambo ryarambwiye Zaburi ni mu migani 28:6 harambwiye ngo umukene ugenda ari inyangamugayo yego aruta ikigenge naho cyaba ari gikire niko bikabisa yego kubabwira ndumva ntacyo bivuga oya nibyo niko bimeze niko jambo rivuga umukene ugenda ari inyangamugayo aruta ikigenge niyo cyaba ari gikire noneho rero abari bari mu gakiza bakaba barazanye ubwo bwibone bakaba bagenda ahantu imana idashaka bafite amasezerano ariko amasezerano atabagariwe ntasohora yacahise ntaho wari uzi ko n'abantu bavuga ngo barabazinze aribo bizinze niba twarasenganye ndi umusore uri umukobwa muzima ukaba ufite nzara nanjye nkaba nyifite ese nzagutinyuka nsanze wambaye ubusa warakuyemo imyenda y'agakiza biragoye ihangane yego kuko kwihangana bitera kunesha kwihangana bitera kunesha kugira ngo niba usiganwe ugisiyona uzabone ubugingo ni ukugendera uko imana ishaka niba ushaka urugo rw'umugisha ni uko wegera imana ikawuyisaba nawe niwitwara uko ubonye ariko reka nkubwire ihene iraye hanze ntiribwa n'imbwa ihene iraye hanze iribwa n'imbwa pe iribwa n'imbwa none se nushaka kurara hanze ukava mu nzu y'imana umva ayo mahenure uraza kuyamba hene kwa mukecuru nujya kwa pasiteri ukubita agakingirizo kagakazi ukagera ku birenge nigeze kubona hari ahantu nagiye gusengera mbona umugore wa pasiteri yambaye ikanzu simabuka yambaye ikanzu nta kantu na bakarimo ariko ngiye kumugura arambwira ngo harimo kora kora ni umwenda ujyana mu rusengero ugagara mu muryango w'urusengero ugagarayo ukabwiriza ukabona yambaye neza uko yabuze ukabona ariko yambaye hari ukuntu ujya ushyira ikintu mu ishashi ukakireba niba ari igishyimbo washyizemo n'amazi ubona ko ayo mazi arimo igishyimbo niyo mpamvu rero abantu bagomba kwikwiza ari umubyeyi akikwiza ari umukobwa akikwiza
sibyemwe niko bimeze buga hari abasore basigaye bigendera uko bashaka aragenda terita hari n'abakora ibyumba akagikorana na mugenzi we ngo kwanaga ari icyumba kiyobowe na Felicita na Paul eh cyane bakanararanamo bakara bakorera ibyaha mu ruse mu nzu y'Imana wa mukobwa ngo arara hasi cyangwa se umureba hepfo ndakareba haru ubwo cyacyumba abantu bakajya kugisengera uwo abantu bazakijyamo bazaza ya masezerano y'abasore biragoye biragoye banzu bazimana inzira ko nutabaza imana inzira n'ubundi uzayo yibwira igufate nita gufata uzifata wireko yego mama hari ikindi wenda tutarasoza ntabura kubaza urabona kere ya yo twumvaga ngo umuntu ni umukozi w'Imana byabaga ari ibintu bifite agaciro gakomeye ari ibintu tuze uwo muntu twasaga n'umufata nk'uhagarariye Imana mu gihugu cyangwa muri ako gace arimo ariko yurebye imikorere y'abakozi b'Imana b'ubu ngubu bamwe babaye abeskoro baratinyuka kubeshyera Imana yavuze itavuze abandi badirirwa bakora amanyanga rimwe bamwe banywa inzoga abandi basambana abandi bakora ibintu biteye agahinda ubwo ndavuga bamwe ntabwo mvuga abakozi b'Imana bose bahatagira abanyumva nabi abandi bapinga n'abapfumu umwe abapfumu yakoze ibi ninange reka nkora ibi ngibi kugira nerekane yuko imbaraga zima mbese ukabona ni nk'agapingane k'umupfu k'abapfumu n'abakozi b'Imana byose ukabona birimo bigenda bigayisha izina ry'Imana nk'ibi bintu yo mubibonye gutya muri iki gihe dusohoyemo abakristo nkamwe babakuru b'inararibonye niyihe nama mugira abakristo kubera iki ababitwa ngo nabakozi b'Imana bagenda baca umuco bakadukira umuco w'ico bene ako kageni ku buryo batangira gutukisha izina ry'Imana bavuga yuko bakorera reka manze nitangiye urugero niba ukorera Imana koko izagize noneho abavandimwe baraza baraterana barabakora inama bati mukecuru yanze ko tujya kumuvuza kuko kwa mu Rwanda aho nagiye hose baguze imiti muri privé ntanu batangejeje bamwe baravuga bati ni ukumujyana kwa muganga umwe ati ngiye mfite imodoka yanjye izakujyana undi ati mfite amafaranga undi ati nzatanga umurwaza ndababwira ntimpagaze ku maguru abiri ntago nzajya gukorera Satani nimwumva napfuye Imana izaba yamfushije niba tabaza muzahita abana muze mushyinge ariko ngiye kumupfumu runaka nawe rero na Satani yaba afite inyundo ya kinure ni ugukubita mu mutwe urumva yego bari abantu rero Satani afite inyundo ku rutugu bari abantu Satani afite inyundo ku rutugu iriya nyundo iri ku rutugu rwa Satani ntabwo izagenda ubusa ahubwo twababwira ngo nibagarukiraho kuko hano hari abajya baza bakakaza ukavuga uti igihe cyo gusengera abasore kirageze muhaguruke abasore bagahaguruka iyo bahagurutse kubera ko hari ikintu Imana iba yakoze uhita uvuga uti we ntufite umwana hanaha ese ntufite babiri ese uyu munsi ntiwararanye n'umugore ukamukira ku ruhande abazi ko kimwe bihari cyokora uwaragenda ntagaruka ntagaruka rwose hari benshi bagiye bacika kubera iyo mpamvu icyo ngiye kuri ibyo hari abava ku Mana bakajya gukora kwa Satani bakazana indi myuka iyo ageze imbere y'Imana Imana yacu irareba timubwira inzira zose yaciyemo aribwiriza agasohoka akigendera kinubi iri ku rutugu rwa Satani yego azayimanura ariko bakorera Imana byo Imana yabateguriye ikamba ngo mu ijuru hari amazu yubakaga isuku iya runaka irimo ariko wawundi ugenda kubitana umutego n'umukobwa n'umugore utari uwe turabizi ko habamo gutoranya
akagira umuntu runaka uko avuze uti si bose nanjye simvuze bose akagira umuntu runaka w'inshuti utazamuvamo kuko ndabitekereza hari umuntu wigeze kunganiriza amagambo ari umurayiki atangwa aherezo karisitiye ndamubwira nti aho kugira ngo mbane nawe ziyane uzangiye uzanire papa wawe azaba ari utubana nawe yagiye uko ntiyagaruka mu minsi bike batarimo kuragura yeregera gute ibintu byinshi kubera iki satani yari afite inyungu yahise amwasa abashatse abagore babiri rero nabo ngabo ubwo ujya wumva ngo yamanutse maze iminsi ntanga urugero hariho VUP hariho n'amanegeka hariho n'imiturire hari abantu azamuka muri VUP kubera ko yaramanutse ejo bundi muri korona aramanuka aragenda yikubita muri VUP aho korona ishiriye arimo kuzunza umutwe arazamutse ageze mu manegeka arimo hagati gutya mu manegeka aragira ngo atari intambwe gutya agere mu miturire Imana iti nayo hahandi wajyaga epiriya muri VIP bwa busambanyi bwawe oya ntabwo hagera yasubireyo kwa satani satani ati yamugere uwo mubitaka abo bantu nibo bahagaze bari mu manegeka muri VIP ntibabemera no mu miturire ntibabemera bahagaze mu manegeka rero niba amasengesho yabera azaho Imana ibe nagira ngo nkubwire ngo abagendera mu cyogajuru abagendera mu ndege ntabwo bazaho Imana ibe ariko amasengesho yabera azayimana yego niyo mpamvu niba warakirijwe maramaza bakuvuge ukomere bakwange ukomere bagambane ukomere kuko ufite umurengezi amen ye naratabaho sibyo se naratabaho byonyine no kuba mwebwe muri aho ngaho tuganira nabyo bifasha umutima wanjye ariko nyinshi zitagira abazigendamo ariko urugo rwanjye ntibikinga Imana ishimwe ko rudakinga amen kubw'Imana Imana izasange tutaragiye kure yayo amen Imana ijya yumva gusenga igigumigari kisange ukiri muzima hari indwara yateye abantu benshi umuntu agasenga rimwe bamuvuga ngo ngiye nguyemo bamuvuga yahura n'ikibazo runaka ngo ngiye sinzongera gusenga reka nkubwire gusenga umumaro wacu ubwo burwayi naraburwaye nababwiraga bambwira kujya mu bapfumu bugenda bworoha Imana yo mwijiriza kumbwira ko umuhungu wanjye agiye gupfa ngasibimva imva ikagaruka ngongera agasibimva imva ikagaruka irahambwira nabi ndyamye hano hepfo mu myembe irahambwira ngo umva agenda ufure mu mutwe utere kanta ubwo bwazasuza gutaha ese mama kubera iki abarokore bagira amagambo menshi kuki abantu bose mba numva bimfashije narahagurutse ngesa muduha njya gusengera ubugingo bw'umwana wanjye urumva mvuyeyo ngeze Nyabugogo ndamubwira kuri telefoni ntituze ucishe make mpatuze kuko igihe cyo gutaha kirageze ntabwo yashidikanyije yatuye mu gufaratura musabira imbabazi ibyo yemwe yego gusenga birafasha bigutera izindi mbaraga ngo hariho uwo bahanurira akamenya ngo urupfu ruraje akarushaho kugira ubwoba ahubwo niba wumvise ko ruje rutari busubireyo komera yego kuko imbere aho tujye harafite aho tuva mina aho tujye harafite aho tuva genda ukomerere mu Mana bakwanga bagukunda bakuvuga wakena wakira ariko ukomerera mu Mana yego sibyo buriya niko bimeze kuko namaze kubona hahandi twavuze ngo igikire cy'ikigenge hari abakire bakize rwose bakeneye Imana bakeneye kuzura umwuka wera ariko hari n'abakize bakeneye amafaranga munsi y'uruguwe hakaba umuntu uburara hakaba umuntu ubwirirwa ariko wawundi agura inyama ku munzani zo guhimuka za mbwa nazo ziburira icyizere agashaka umuzamu umuzamu nawe ntamwizere ndetse akajya kuzana n'abasirikare byarangira akacukura n'umutamenwa mu nzu nawe akaburiramo ibitotsi arara rero mu madosiye ahonda ibitotsi ahonda umutwe aramye sitari igihe cyagera bati ntuzanywa amata y'inka za Uganda afite ifamu urwaye indwara itanywa amata umuvuduko waje igihe kikagera bati ntuzarye inyama kandi utabuze icyo zigura n'imbwa zipimishiriza akarwara gute ariko uyu mukecuru mureba ibiryo byose ndabirya
nkarenza amazi y'umugezi nabonaga ko mangashimwe ariko ndabirya nyumbati iki murabona ko ndi umwizi byose ndabirya uri ni umworozi ufite inka nziza ibiryo byose ndabirya kandi nkagubwa neza sibye nibahagambana ntizande kuri cyo yavuze kidasohoka amen ubuse nta ntambara cyangwa ibigeragezo uyu murimo w'Imana ujye gutera ntambara ku murimo w'Imana kereka kuda mbese nk'abantu bantegera mu nzira hari n'uwigeze yambwira ati tujyana ku manywa tukajyana saa sita mu gitondo ariko ntituzamukana ubundi iyo utashye uca mu butaka iyo utashye uca mu kirere ndamubwira nti iyituma ngenda ni nayo ituma nta uko ntanabukoze ubwo rero ni rwo rubanza mbafite mbavuga nti ni ngena nijoro baranega ni nta nijoro baranega ariko kubera ko mu ijuru hari ingabo ingabo zose ziratsindwa zarangiza amanda bakazikuraho zakora ibyaha bakazifunga ariko mu ijuru ry'Imana amen hari ingabo zidatsindwa izo nizo ngendana nazo muri nkako amen hari igihe nari ngiye kugira ikibazo cyari gikomeye ninge hari ya haruguru Imana irambwira kubera ko kuwa gatandatu ubundi nkora umuganda mu ishyamba kubera ko abantu basenga abantu bagenda basenga ariko nanjye nkagiye kuwa gatandatu nkora umuganda wo kubohoza ngezeyo nko mu masaha munani nsanga abantu basenze ariko umuntu yapfuye baramuta ariko nari nahoze bamuta mu iryo shyamba nahoze nari nahoze bumva basenga nuko ugiye mbonye numvise abantu bacogoye nanjye ndazamu ngezeyo nsanga umuntu yapfuye ndavuga se ubu ndatabaza ntagira guhinda umushyitsi umushyitsi urafata w'igitengo ariko nibuka yangwe nibuka yato wabyitwaye mwute ugiye mu ishyamba gutyo usanga bataye uwo muntu yahapfiriye ndavuga nti byari byo byose wibutse yangwe rero wagezkoze iki navuze nti umuntu n'abadayimoni bavwishe ubwo n'abanyamasengesho bari bamuzanye kwa musengera babonye apfuye barigendera n'abadayimoni bamwishe yego ariko mu ijuru arikoresha itegeko kuko rero natinye kumukoraho ngo munyeganyeze ubwo nahise mukoraho ndamunyeganyeza ndahamagara Imana yo mu ijuru nuko mbona umugabo aranyiganye reka arazuka anyiganyize rero nakomeje gusenga nakomeza ndasenga nkuru umurimo wanjye wanjyanye ndasenguruka ngarutse nsanga umugabo aricaye amen haleluya nsanze yicaye rero ndavuga ngo ngo kumusindagize kumusindagiza mugeje hano muha gakoma mushyiriza utuza aroga yambara ugende ntabwo wandarira aho ngaho kuko nanjye navuga apfuye nijoro nuko umuntu aragenda yo rero gusenga bifite umumaro mwebwe mwiyamagambo nta n'umuntu uzi ko ibyo bintu byabaye yesu we wow Imana ishimwe igikora imirimo abantu batatekereza bakunzi b'Iyobokamana TV ngira ngo uyu mumama afite ibintu byinshi cyane yatuganiriza tuzajya tugaruka dukorane n'ibindi biganiro kuko afite impuguro nyinshi mama reka tugushimire cyane kuba waduhaye umwanya ungana gutya ukiguruka tuganiriza ni ukuri Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bakora iguhereza umugisha cyane kandi nutagwisari ntuzabura kubona umusaruro w'ivugabutumwa wamaze gukora ndetse n'irindi rikikuri imbere ugomba kurangiza cyangwa ugomba gukora gusa turimo tugana ku musozo hari umuntu ushobora gushaka kukuvugisha ushobora gutanga nimero ya telefone ukoresha maze tukaza tugana ku musozo w'iki kiganiro yego namaze kubabwira ko amazina nyirabakuze Saverina hiyongera iryo rya munsi rizwi cyane nizera ko no mu bihugu harimo abantu babizi ibyo hanze kuko hari benshi twakoranye bajyayo hari abo twakoranye bavayo ndetse hari n'abuzukuru iki kiganiro bagomba kucyumva yego amazina ni nyirabakuze Saverina telefoni ni 078 32 84 35 muzisubiremo 078 42 84 35 yego 078 32 84 35 yego kigo rero 072 22 mirongo ine na kabiri mirongo inani na kane
bitatu gatanu yego reka tugushimire cyane imana guha umugisha yego ariko ndagira ngo mbihere ubutumwa bugufi yego muzuriza abantu bose bakunda imana yego turabasuhuza cyane bantu mwese mukunda imana uyu mukecuru ngo arabatashye basuhuje rwose mu izina rya Yesu kandi imana yemwije ikomeze kubambika imbaraga amen nshuje cyane abapasiteri twagiye dukorana umurimo kuko hano ntabwo nakoreye ngenye nshuje pasiteri wanjye ku mudugudu umwarimu w'umugisha yego nshuje amakorari yose yo mu nzove imana yemwije wa mugisha abadiyakoni bo mu nzove ndabaramukije mu izina rya Yesu amen imana iba umugisha rero mugendane n'imana ni tutagusari tuzasarura imana itinze kuvuga urupfu kaza cyabakiza no kutwozahurira mu ijuru imana ibashyigikire amen.